kugenda mutega amatwi fishamana abantu mudukurikira ku mashusho agiye atandukanye tuba twabagejejeho, reka tubabwire ngo ibihe byiza kuri mwebwe. Aha ngaha rero nk'ibisanzwe tuba turi muri weekend cyangwa se tugenda tuvuga ku bintu byinshi bigiye bitandukanye. Aha ngaha hari inkuru tugiye kuba twavimuzi n'imuzingo tugenda tuyinjiramo neza. Aha ngaha inkuru ni inkuru yitwa ubuzima bw'urukundo cyangwa se bwa buzima buboneka mu rukundo ku bantu baba barakundanye hagati aho ngaho. Reka twinjire, turaza kuba turi kumwe n'abo bantu babiri, Nyiramahirwe ndetse na Niyibizi. Aya mazina niyo uraza kugenda wumvamo muri iyi nkuru agiye atandukanye. Reka twinjire rero mu nkuru nyirizina. Yesanga reka duhere ku muvandimwe Niyibizi. Niyibizi ni umwana watangiye amashuri mu mwaka w'ibihumbi bibiri, aho ngaho aza kugenda azamukaho yigaga muri primaire ku kigo cy'amashuri abanza ya Muhe. Aho ngaho aza kugenda azamuka ageze mu mwaka wa gatatu, urukumva ko nyine nk'umuntu nyine yaje kugira umuntu bakundana cyangwa se batangira kuba inshuti wo ku ishuri ryo bigagaho, ariko aho ngaho wa muntu yakundaga yari umwana ukomoka mu bakire. Aha ngaha n'uwo bita Nyiramahirwe, ariko nyine bakomeza kugenda bakundana, bandikirana, ndetse hagera n'udukoresho runaka uwo mukobwa yaba akeneye cyangwa se uyu nguyu Niyibizi yagira udukoresho runaka yabona akadutwarira wa mwana wo mu bakire, dore ko yari umwana na n'ubundi uri aho ngaho woroshaga ubuzima, ariko ababyeyi be ntibemere ko nyine umwana wabo yabaho muri bwa buzima buciriritse. Nyuma y'aho biza kuzamuka, bigeze mu mwaka wa kane baza kuba bafata Nyiramahirwe uyu nguyu bamwimurira kwiga mu mujyi wa Kigali. Aho ngaho byari biri mu rwego rwo kugenda bamuhunza wa musore wundi bakundanaga ari we Niyibizi Aloyizi. Aha ngaha birazamuka cyane, bageze mu mwaka wa gatanu ubwo yazaga muri vakanse bakaba bahura bakanaganira, ndetse bakagera n'ahantu runaka basohokera, ariko umwana w'umukobwa akavuga ati njye nubwo bwose dukundana ariko mu rugo ntabwo babikunda, ndetse no kumbonana nawe ni ikizira, ntibabe. Uwo muhungu nyine akamubwira ati hangane, hari igihe kizagera wenda ntitwabona uburyo tube twabigaragariza imiryango. Barakomeza bageze mu mwaka wa gatanu, zo zari inzozi za Niyibizi Aloyizi, nizo nzozi yari afite, kubera ko na n'ubundi imyaka bari bafite ntago yabemereraga kuba ari ba bantu bakora urugo. Byagera ku nzozi z'umukobwa nyine Nyiramahirwe, aha ngaha akaba yari ari wa muntu ufite inzozi zo kwiga amashuri ye akayarangiza, kubera ko n'ubushobozi bwari buhari bwo kwiga ayo mashuri. Birakomeza birazamuka, bari mu mwaka wa gatanu niho wa mwana w'umukobwa aho ngaho yaje kuba yahamagaza Niyibizi Aloyizi, baje muri vakanse, aramubwira ati reka tugire icyo twaganira. Nyuma y'aho baza kugenda baganira ku by'urukundo rwabo, amusobanurira n'ukuntu ibintu byafashe indi ntera, ukuntu bari kumubwira ko kuba ari akundana n'umwana wo mu bantu b'abakene atari ibintu byiza, ndetse bidashobora urwo rukundo rwabo rutashobora no kuzagira icyo rugeraho, bitewe n'uko babonaga umuryango w'uwo muhungu. Biraza gukura rero, birakomeza birazamuka, bigera ku rwego rwo hejuru, bigera kuri ya ntera imwe umuhungu yabaga atari kureba umukobwa, bikaza kuba byamugora, ndetse akaza no kuba yarwara. Ariko umukobwa we uko yageraga mu rugo akubitwa na basaza be, ndetse bikagenda biba ikibazo cyane, akagenda azinukwa wa muhungu agenda amwikuramo. Babonye bitari gukunda, baza no kwihanangiriza wa muhungu Niyibizi Aloyizi, baza kumubwira bati tuzongera kukubonana
na Nyiramahirwe kizaba ikibazo gikomeye cyane, ndetse se wowe nta n'ubwo wireba uburyo uciye bugufi, nta n'ubwo wireba uburyo uciriritse. Baramwerurira nyine barabimubwira, ariko umuhungu ya mbaraga y'urukundo igakomeza kumusunikiriza. Umunsi umwe rero imvura iri kugwa, wa mwana w'umukobwa Nyiramahirwe bamutuma kuba yaratwaye amata ayatwaye ahantu ku rugo rw'umuturanyi. Wa muhungu rero Niyibizi Aloyizi arimo agenda mu nzira yashobewe nyine, ari gutekereza ku by'urwo rukundo uko ruri kugenda ruhagarara gake gake, aza kubona ahuye na Nyiramahirwe mu nzira. Ubwo aho byari bigeze nyine barahuraga ariko bakanga gusuhuzanya, kubera ko uburyo bwo gusuhuzanya bwari bwateza ikibazo. Baramutse bamubonye byari ikibazo gikomeye cyane. Umuhungu kwihangana biramunanira, kwihangana cyane rwose biramunanira, ndetse na Nyiramahirwe nawe kwihangana biramunanira. Nibwo yaje yirukanka cyane ahobera umuhungu, aramubwira ati byanga byakunda niyo batwivangira mu buzima tuzanabana, cyangwa se urukundo rwacu ruzakomeza. Aho ngaho birakomeza. Bakiri aho ngaho hari umwe mu bantu bamubonye, cyangwa se mu babyeyi ba Nyiramahirwe bamubonye, baza araza. Umubyeyi w'umugabo papa we yaramubonye, araza abanyuraho ntiyagira icyo avuga, arikomereza ajya mu rugo. Ageze mu rugo, igihe yari ari mu rugo, ubwo ba bandi nabo mu kumubona ntibari bazi ikiri bube, bahise buri mwe anyura ukwe, aragenda akomeza iyo yari agiye. Byaje kugera ku mugoroba nijoro, bwije wa mwana avuye aho yari atumwe, baza kumubwira ko igihano cya nyuma naramuka yongeye gukora ikosa nk'iryo yakoze, noneho azava mu rugo, cyangwa se azirukanwa mu rugo, agasohoka mu rugo. Ariko iryo ryose ryari iterabwoba ryo kugira ngo uyu Nyiramahirwe atandukane na Niyibizi Aloyizi. Aloyizi rero undi mwaka nawo ubu urashize bari muri ubwo buzima bw'amayobera. Nibwo yagiye gutangira mu mwaka wa gatandatu mu gukora icya leta. Uyu nguyu Aloyizi we amahirwe aratsinda, ariko aza kubura amahirwe yo kuba yakomeza, cyangwa se uburyo bwo kujya kwiga kure cyane. Akomereza ku kigo cy'amashuri cyari kiri hafi aho ngaho aho bari batuye, ariko Nyiramahirwe nk'ibisanzwe we yigaga mu mujyi wa Kigali, na n'ubundi yazaga muri vakanse. Akiri aho ngaho yari amaze kugira imyaka 18 ziri kurengaho, noneho bahita bafata icyemezo cy'uko atazongera kuruhukira mu rugo nk'ibisanzwe, ahubwo vakanse zizaje ziragera akaza gusura rimwe rishoboka, nabwo bamuri uruhande, ariko nyuma yaho akaza guhita asubira ku ishuri. Birakomeza rero. Aloyizi umunsi umwe nibwo yamenye ko Nyiramahirwe yageze aho ngaho mu rugo, ndetse anari hafi aho ngaho, mu buryo bwo kuba wa mutima we waramukundaga cyane, kwihangana biramunanira. Agiye kujya iwabo mu rugo, abona nanone ntago byashoboka. Hafi aho hari umusozi munini cyane, agenda ahagarara ku musozi kugira ngo abashe kumubona. Amubonye atambuka mu mbuga, cyangwa se atambuka aho ngaho mu rugo, ari mu rugo iwabo Nyiramahirwe, uyu nguyu Aloyizi ariruhutsa, yumva aratuje cyane rwose. Mbese amera nkaho yamubonye akamuhobera cyane, urukumbuzi rugashira. N'uyu nguyu Nyiramahirwe nawe aho yari ari aho ngaho mu rugo, aje gukebuka abona uyu Niyibizi Aloyizi ahagaze ku musozi, aza kumupepera cyane n'urukumbuzi rwinshi. Nawe arishima cyane. Abari hafi aho nyine bo ntibamenya ibyabaye, ariko ubwo uko nguko niko bongeye guhura. Uyu nguyu rero
Ku munsi ukurikiyeho bahise bamukubita mu modoka cyangwa se bamushyira mu modoka, baramubwira bati tugende aho ugomba kuruhukira ni i Kigali nyine nk'ibisanzwe hafi n'ishuri wigaho. Uyu Niyibizi Aloys arakomeza aragerageza, ariga bigeze hagati ubushobozi bwo kwiga burabura, ishuri aba arariretse, ishuri aba arariretse atangira gukora imirimo isanzwe, ariko kubera ko nta telefone zari zakabaye nyinshi cyangwa se kubona telefone byari bimugoye uyu Niyibizi Aloys, akabura uko avugana n'uyu mukunzi we kuko byari bigoranye cyane. Noneho Nyiramahirwe Aloys ari mu mujyi wa Kigali, aho ngaho ishuri ritangiye asubira ku ishuri, uwo nawo uba undi mwaka ushize, amaze kugira imyaka 19 kuko bari bamaheranye igihe kirekire bavugana, noneho agarutse muri vakanse agaruka atwite. Uyu Nyiramahirwe agaruka muri vakanse atwite kubera ko yageze ku ishuri, ahura n'ibishuko byinshi bimwibagiza urukundo afitanye na Niyibizi Aloys, agaruka atwite ariko iwabo batabizi. Dore rero ukuntu byaje kugenda, inda baze kuba bayishyira kuri Niyibizi Aloys, baramubwira bati ka gahungu twakubujije niko ukomeje kugenda ukungikana ko, noneho ndeza kugaragara. Baramubwira bati si twakubwiye, ni gute twagushingira umuntu wo mu bahirimbiri cyangwa se mu bantu batagira uko bifite aho ngaho. Biza kuba ikibazo cyane biragorana, Niyibizi aza gufatwa, ajanwa muri gereza, aja gufungwa, umukobwa nawe arabura. Reka tuzakomeze ku nkuru ikurikira. Iyi yari episode ya mbere, mugire ibihe byiza.